turongeye turabasuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, reka twizere yuko muri amahoro aho muherereye hose nk'uko duhora tubibifuriza. Ni nako kandi tubibutsa nyabuneka gukanda subscribe cyangwa se sabone ku bakoresha ururimi rw'igifaransa kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu, tubibutsa ko ari twe kampani yanyu ya mbere hano mu Rwanda ibagezaho imitungo itimukanwa, amazu, ibibanza, amasambu bigurishwa cyangwa se bigakodeshwa, ari nako kandi tubasha kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, amazu yanyu tukayashakira abakiriya bayakodesha, tukabasha kubishyuza ndetse mukaba muvugana na konte zanyu gusa. Nta mpamvu yo guhendwa no kuvunwa no kubaka inzu turangiza ngo ujye guserera n'abakomisiyoneri kandi Nzuri ihakubereye. Yes. Tutabicishije rero amatsiko, kugira ngo ku masikirini yanyu muri kubonaho inzu y'akataraboneka, inzu nziza cyane nshyashya ya kadasitire igezweho ijyanye n'igihe. Inzu ya kadasitire igezweho ijyanye n'igihe ikaba iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu karere ka Kicukiro, ahazwi nko mu Kagarama, n'ubundi mu murenge wa Kagarama. Iyi akaba ari inzu iri muri metero zitarenga 100 uvuye kuri kaburimbo. Iyi nzu rero ikaba yubakishije amatafari ahiye yose. Ikindi kandi ni uko ifite ibyumba 4, dushe na tuwarete 3 nini cyane, ikagira salo nini cyane na saramanje binini, ndetse na kwizine na stoke bihagije. Ntabwo ari ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu iri mu kibanza kandi kinini gifite ubuso bwa metero kare 450, bitandukanye n'ibindi bibanza ibyo ari byo byose abantu bagenda bareba cyangwa se bagura. Iyi nzu rero ikaba yubakishije ibikoresho bigezweho cyangwa se matériaux durables, uvuga ibikoresho byubatse, amatafari ahiye, amasima, amabati, amakaro. Ugezemo ukareba amakaro ifite, ukareba buri kintu cyose, amadizayini, ibiki byose, nuko iyi nzu irenze kabisa. Iyi nzu rero ikaba igurishwa, turimo turayigurisha amafaranga atari menshi. Ni amafaranga atari menshi ariko atari na makeya, bitewe nyine n'uyavuga uwo ari we, ariko nanone ntabe na menshi nabwo bitewe n'uyavuga uwo ari we. Ni ukuvuga ngo iyi nzu rero iri mu Kagarama irashaka amafaranga make. Murabona parking yayo, nabyo nababwiye ko ifite ibyumba 4, dushe na tuwarete 3, salon, saramanje, cuisine, stock byo mu nzu nyine. Ikagira annex igizwe n'icyumba cy'umukozi, igikoni cyo hanze na stock yacyo, ibintu nk'ibyo ngibyo, ndetse ikagira parking na jardin bihagije, ikanagira parking na jardin bihagije. Iyi nzu rero rwose twarayikunze cyane, turagushishikariza ko ufite amafaranga waza ukayigeraho ukayitwara, iyi nzu ikaba iyawe. Ntabwo rero twasoza tutakwibukije ko wakunze iyi nzu wadusanga kuri nimero zacu arizo 0788408867 cyangwa se 0781230123. Si ibyo gusa, ushobora kudusanga aho dukorera ni mu nyubako ya Centenary House muri etaje yayo ya 2, ukizamuka muri asanseri uhita ukata iburyo bwawe ugahita ugera kuri Nzuri Business Group Limited. Ari nako kandi udusura ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu dukorera, arizo Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi rwose wahadusanga hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ntabwo rero twatandukana tutabibukije yuko mwakanda subscribe kandi mukajya mubana natwe, mukadushaka tukabarangira amazu agurishwa adafite ikibazo na kimwe, ari nako namwe tubagurishiriza mu gihe kandi gitoya cyane, ari nako tubasha kujera amazu y'abantu babikeneye, y'abantu babapanga batishyura neza, y'abantu badafite umwanya. Ibyo byose Nzuri Business Group turabikora. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri, umukiriya ni umwami, tubahaye ikaze.
uzahe umugabo ubutaka ntatabubyaza umusaruro bazabumushyinguramo, hanyuma uzagura ubutaka kubera ko aricyo kintu cyonyine abantu batazongera gukora. Nta butaka nta gihugu. Igihugu kiba ari icyawe bya nyabyo gifitemo n'ubutaka. Umuntu uzi ubwenge kandi ushaka kubona ejo hazaza heza nuriya ushora mu mitungo itimukanwa. Nimvuga imitungo itimukanwa rero nkavuga ubutaka, ujye uhita wumva Nzuri Business Group Limited. Nibo ba mbere hano mu Rwanda mu gutanga serivisi ijyanye n'ubutaka. Waba ushaka kugura, kugurisha ikintu gifitanye isano n'ubutaka, wegera Nzuri Business Group Limited. Nibo ba mbere hano mu Rwanda mu kuranga amazu. Bashobora kukurangira amazu kuva kuri miliyoni 10 kuzamura. Bashobora kukurangira ibibanza kuva kuri miliyoni 4 kuzamura mu gihugu hose n'umujyi wa Kigali urimo. Nzuri rero yubahwe n'ubukombe muri kino gihugu. Icyo Nzuri itandukaniyeho n'abandi no kukugurisha cyangwa se kukurangira ahantu hatari mu bibazo. Nzuri gufasha kugura ahantu hatari mu manegeka, hatari mu gishanga, hatari mu litige, bakanagufasha guhitamo neza. Banabafasha gucunga neza imitungo yanyu itimukanwa, bakabafasha kuyibyaza umusaruro. Bakabakorera mu mujyi wa Kigali muri Centenary House muri etage ya 2. Ku bindi bisobanuro bahamagare kuri ya nimero yabo yoroshye cyane 0788 48 67 97 0788 48 67 97. Bafite n'indi ya 0788 23 0 1 2 3 0788 2 2 2 0 1 2 3.